ntapfuma numva nkubwire ubu ngeze ahangaha gahere nta kintu nimushakaho habe na kimwe acuko nanjye ncukwanjye kuko narabwo nese nimba atabasha no kuvuga ngo yigwe wa mugana n'amahitamo 200 ubwo se nge yazangeza kuri leta ngamwerezaga amafaranga uzi kugira ngwereza amafaranga ibintu yambwiye yarambwiye ngo abana ngo bakinguye mu gipangu ngo bafungwa ba robinet ngo amazi arameneka ngwereza 2018 yesu mwami arongera susuwe ni ikibazo mama ni ikibazo gusa nyina dukurikije ikibazo afite ugo mumube hafi inde uriya mwana nsoso kibazo afite se n'ukizi ariko soso urambwiye ngo ikibazo afite ngo gume mube hafi mu mwanya arabari hano mu bundi akaba yagiye ubundi umuntu mutagendana wabwirwa n'ikibyerake nsi sinagusuhuza sibyo ko ntari nzindukiye ahangana afite naho nigiriye ako nanagusuhuza uri umbuye ngo uri umuhengizi umeze nk'ucunga wajya ngo wajyanga urumuzamaha wajyanga ngo ufite umuntu mufitanye ikibazo nta muntu ufitanye ikibazo ntabwo gaheri ari hano nimba ari wucunze ntabwo ari hano ntiharaya niwe yanga zongeye kwinjira ahangaha kereka agiye akagenda agahamagara mama agahamagara na papa agahamagara na masenge akazana n'umuyobozi w'umudugudu urumva abo bose akazana n'umuyobozi w'akagari reka urumva yaza akazana n'intuzi na fesi cyarahubwo umurenge none se ubwo nanjye kuvuga ngo basi nanamushakishe azane n'iwanyu umusabane imbabazi none azazana n'abayobozi se abayobozi azaye ku mabizi w'umudugudu w'akagari nagira kuntuza ku murenge azazana na fesi sosiyali abanza mwigisha ibintu bya sosiyali byo kubana n'abantu amusobanurira uburyo umuntu aba mu nzu y'undi babyumvikanye wenda hari uburyo bwinshi ushobora kuba mu nzu y'umuntu urumva ubwa mbere ushobora kubwumvikana kubwumvikana rwanya akayikwiruka yiberana uburyo bwa kabiri ushobora kugenda ukayimukodesha sibyo ukamuha amafaranga ukayiba muyikodesha urumva uburyo bwa gatatu ashobora kuyiguha nk'impano akayikwihera burundu ukayibamo ubundi buryo bwa kane bushoboka ni uko ari nk'imfashanyo abantu bakajya bavuga ati umuntu ntabwo ashoboye wenda se afite ubumuga se cyangwa se wenda yaragize yari afite amafaranga se biza biramutera bakamwubakira ubundi ko mbona wigira gutyo kandi igihe mbizi neza ko gahera ari umukire umunsi nawe yakugarukanye ni umukire nyine afite amaje nubwo njyewe yenda yancaga amazi ntambwize n'ukuri cyangwa atashaka wenda ko mbana nawe afite ubucyo bw'inka afite buri kimwe ubwo se umunsi iwabo bamuhesha amafaranga ntakavuga iyo bakebye ku murizo w'inka bakomanika hejuru baba bari kuyivurira urakize icyo bari kuvura inka noneho se umwanya wo kuvuga ngo afite inka basi afite na bwa bwa bwo kumuriza nyine bakata bakabubika mu gihe inka irwaye wenda ari kuyivura ubwoya ntese ubwoya yabura gute kandi afite buriya gahera ahantu ageze ntabwo ndi kumusebya ni umugabo wawe sibyo ni umugabo wawe ni umugabo wanjye ni umugabo wanjye ariko neza si umugabo wawe ni umugabo wawe ariko gahera ntabwo hari utaba umugabo ntabwo akiguriye amayinite ya 200 ariko nyamara uko nasabye ako kubera icyo usebya nyako atasabye umuntu ndakubeshye se ngo nguri famu y'inka wenda ngene cyangwa nguri ntuzi imodoka imbere yaguhamagaraga hose wese wamwezaga amafaranga ukwe ntabwo waguye akuye mu nka se amafaranga amafaranga nyine ko nyumvira ukuntu asabye ko yakadahari utangiye kuba katakugurira n'amayinite ya 200 amafaranga yiwe yose bayakunyuzagaho kuri telefone ubuse mwabuze icyo murye mugurisha ipasi yanjye cyangwa uko numvise ko mwariye amapantaro ye nariye amapantaro ye uwo muntu ufite amafaranga ni mukuru wawe wayigurisha ufite amafaranga yagura ipantaro yanyuze akagenda akayigurisha kugira ngo arye yagira se akagurisha inka cyangwa akagurisha wenda umwana wajya se akagira se wa mugari reka nanjye hari ibintu ntekereza mu mbamburiye aha rwose abagore muri uru hantu kubeshye uzi ko umugore umuntu akubaye ngo ngiye ngo urabona ngo mu rugo akajya kwereka ngo hariya ngo iriya etaje ngo iriya nzu ngo urabona ngo irimo hagati ngo ni uko ngo nguwe ndi pisi ngo ni iwanjye ubu bivuze ko gahere nta kintu na kimwe afite se bivuze ko nta kintu na kimwe afite ntabwo amayinite ya 200 yo guhamagara kugira ngo ayabone atagize none se baba barinze bamwirukana mu rugo ntagendaga mu rugo n'uza n'amuzegukazi ni wanyu yaranaga udufaranga abonye twose ni wa muntu ukeneye irari akajya ku mazi akirwambaye amakariso agasohokana nari njye kuvuga ngo agasohokana n'intu nta cyo wenda bitaza kubateranya kuko wenda ushobora gufata ufuha ntafuha numva nkubwire ubu ngeze ahangaha gahere nta kintu nimushakaho habe na kimwe acuko nanjye ncukwanjye kuko narabwo mbese nimba atabasha no kuvuga ngo yigwe wa mugana n'amahitamo 200 ubwo se nge yazangeza kuri leta ngamwerezaga amafaranga uzi kugira ngwereza amafaranga ibintu yambwiye yarambwiye ngo abana ngo bakinguye mu gipangu ngo bafungwa ba robinet ngo amazi arameneka ngwereza 2018 yesu mwami arongera arambwiye ngo ararwaye ngo ari mu bitaro kandi ngo mituweli ngo ayishyize mu rugo aragenda mbamwoheje 1000 namwoheje 2028 sinjyeza 2008 njya kugenda namusigiye 2050
Ndongera nsubira inyuma ejo bundi namuhaye ibindi 188 nabyo ariko nabimuhaye afite. Afite udufaranga kuri konti ngo ampe ngo sheke kuri ibi. Nta kibazo nyine narwimeshemo ariko nta nicyo bitwaye. Namuhaye 188 muteka nzi ko sosa ariko mwabisenga mugure ibitenge. Ibyo nta kibazo kagore rutagakobwa ubundi nawe. Ukomeze iyo ugiye ugenda umenye ibyawe uzuba kuzima gwa dore uracyari mutoya nturasaza no gukiruzanakira rwose. Nutica nabi. Kandi nta kibazo kibanga. Ntabwo ndungurutse nireberaga ibindi inyuma. Daki, wa mukozi rero namubonye. Hi, samubonye sema, njyewe nabonye n'umwana mwiza. Ariko arakaze. Hi, arakaze gute. Umva, soso wigize hano ikintu ntazi. Umenye zamushyira ku murongo. Sena nabonye atavuga. Uriya mwana? Hi. Harya mbwiye ngo yitwa nde we? Senti. Yee ngo senti. Umva, naje nsanga ari hano mu masoko. Arimo akubura. Umva yashishikaye. Urumva? Ndamusuhuza turaramukanye. Ubwo rero nagiye kumugaragaza ahubwo nti rero. Hano, umukobwa dufite. Arambwiye ati cecekere nkigera hano atuzi ibintu yankoze. Ngo yaramubwiye ngo iki ni nguri igiki ngo waje hano mpande. Umva. Ari soso? Yee. Nuko soso yabaye. Wala mukungira ngo kafuka ngo kafuka ngo ngo nagere. Nta mukanga ganizere yuko nasara mukanga ngere mu rukaru mukinyi. Eka eka ntabwo yigeze ahabukana ga. Uri amukobwa. Umva nabo nyakaze. Umva ngo yamubwiye ngo akazi kanzanye. Ndakazi niwo naje gukora ndamu nzi mu byanze yewe ntabwo. Yari ko yamubwiye kuri. Yamubwiye kuri rwo. Yake nese numwe. Zahangana ngiye. Ariko ubu ndakihagaza hose cyane. Nibyo namubwiye namubwiye ngo uramutse ugiye bugufiya ibirenge ukagica hakwere umva n'akazi ukaba akagikora yamusuzugura hano se niba atuwanyu namubyaye urumva uriya yamufata nk'iki imbere ngo yamubwiye ngo hano ni wanyuje ngo hano ni kwa nyoko ibaze umuntu amubonye bwa mbere ariko mba amagambo yabwaje nibyo n'uriya mukobwa yambwiye ati umuntu amubonye bwa mbere akambwira ibintu nkabiriya atari ntabwo ashobora kumpaha namubwiye ntibamenyereye na n'ubu uri mu kazi akavuga ngo vamo ujye gukora ibintu uramenye usaha mwihorera umubwire ngo ndacyari mu kazi nawe agenda uyu kane na gita agasa gukora cyane rwose ahubwo nawe ndaza kubimubwira ndetse icyo namubwiye ahubwo yari kugomba kukubaha cyangwa kugira ngo usuzugure njye yansuzugure kuko niyo ibeshye kuri ibi bintu byo kugusuzugura icyo ni cyo kintu cya mbere kizaza mu rugo oya ntabwo yansuzugura ahubwo ikintu kizabamo nihangana ryibona se kuko namaze kubibona niba sosa yamubwiye amagambo ameze gutyo aribwo akimubona n'undi ariko sosa yagiraga muhabure nyine kubera ari ubwa mbere amukarange nyine atangira amufata nk'icyo yiboneye ariko kuba yihagarajeho sosa urabona yagira ngo amuhabure cyangwa niko akozeho ugagira ngo nawe atangira amugira igikoresho cyo nk'uko yadusuzuguye ariko siko ari byo mwana none ahubwo uriya mwana tugomba kumushyira tukamubwira kwihagararaho bose sonatse mu rugo yatunamye none se ubu ntabwo ubireba ubona uko akugira uko angira hari n'umwe atayoboza agati none se uri urabona ari we yakangayitse ngo ni n'umukozi ushe muri uru rugo sosi byo ntabikanga uramurebe wese njye namugira inama yose ishoboka ndavuga ngo uzakora akazi kakureba soso ntazakubuzabuze ntazakuvane muri iba kujyana muri ibi kuko uramusubyemeye byabirangiye umva waba ubaye nk'iki se soso yewe cyakora aho wakoze kuba bimubwiye urugikubira ubusa tutabimubwira akazamugirwa ambungirana hirya mujyana hino uko yishatse rake ntabwo nabure kutabimubwira kuko soso n'umwana nabyaye ndamuzi nanjye ubwanjye arabe nkora ndi nyina ntabwo uriya mwana w'umunyarwanda ari we yakubaha utakubaha uri mwene nyina urabona yakubaha uriya mukobwa niyo mpamvu rero njye namugiriye inama umva namubwije ukuri kose ntawe mukinze nta kintu namuhishe urumva ni byiza nta kibazo nanjye nuko nari ntarabimubwira ariko nari nzi ko ndibimubwira ariko ubwo mwananze mukabimubwira bw'imana ishimwe nabimubwiye kuko hano muri uru rugo nta mpamvu yo kugira ngo uranahazana umuntu ukicecekera ukicara ugatera agati mu ryinyo ntabwo bibaho soso yajya mwicara no ku mutwe soso satani yehera na gayeri gayeri wo bimuvuga yenda ntaho tuzajya duhurira kenshi ariko ndibanda kuri soso we tubanana nabyaye soso we ni ikibazo ma ni ikibazo gusa nyine adukurikije ikibazo afite ugumu umube hafi inde uriya mwana soso ikibazo afite se ntukizi ariko soso urambwiye ngo ikibazo afite ngo ugume mube hafi
mu mwanya arabari hano ubundi akaba yagiye ubundi umuntu mutagendana wabwirwa n'ikigerake ikibazo ariko nyine tutatumuhoza yishye tumere nk'abari kumucu none se urabona azajya agenda kwirwa umugende inyuma kandi mbabara ngize ukuri umuntu azahagukana mu gitondo ureke ibyo wagakoze gwirwa ugenda kuri soso mpaka hagiye yongera garuke mugarukane rake ubwo ako kazi wagashobora nabyo ni ikibazo ariko nyine tugomba kumuhoza hijije none se ubwo unagenda kagwa mu nzira cyangwa ugasanga ibintu bibaye ibibazo abayobozi baratwita kangerega ntitinyana n'abayobozi umva kubwire rake soso niyemera hinduke ajya guma hano mu rugo kurya n'ikibazo azahura nacyo umuntu azaba akireba uburyo kijemo none se reka nkubaze ubu urabona noneho tugiye kugira akazi ko kuragira soso twirirwa tumugenda inyuma nk'aho hari uruhinja rugiye mu byondo turukurikira soso ntashobotse n'ukuri mama narumi ugora natemera kwicara hano mu rugo igihe wose nzamureka bizamaho bimuweho none so bazagererwa mu bunga inyuma ura ntagara uruhinja rake ibyo nibyo najya ngo nkubwire byuri ya mukobwa nawe nabonye zadufasha soso eh nibyo byiza